niveau de l'Afrique, comme elle va jouer la Coupe de la Confédération. Ouais, on a joué, on va jouer. T'as pas vu comment on a joué, on a bien joué et tout, on a marqué 3 buts. Pour moi, les matchs des APR, pour moi, c'est facile. C'est un match facile. Et il y a des bons joueurs aussi là-bas, mais pour moi, c'est un match facile. Nitwa Nzogera naturutse Musanze na kababaro ducitse umugongo nk'abafana ba Peri ariko ndatekereza ibitego bitatu dutsinzwe na Lyon ni byinshi ntabwo byari biherutse ariko genda wemereza abafana ba Peri nta gikuba gicitse umutoza abonye ahantu imbaraga nke ziri twakinnye neza mwese mwabibonye icyo twabuze ni intsinzi Rayon Sports ikintu yaturushije twayitanze kwinjira mu mukino ariko yoyo ahari ubugiriyemo iraturusha none kiriya gitego babonye ko mu minota nk'ingahe ya mbere byabahaye motivasiyo turuhuka ari kimwe ku busa biroroshye rero kuri Rayon Sports tumaze kubimenyera niba igice cya mbere cyarangiye yagutsinze irakina 70 nigera ikudefana nta kindi kintu twagomba gukora hari hanyuma urumva shampiyona iratangira ejo bundi yego urabona bizabanuka kizere kiracyahari cyangwa ntacyo muri he ntago twakwihera ntago shampiyona twa kuba tuvuze Sport Coupe yego ni igikombe gikiruta ibindi ariko nta byacitse dufite icyizere ko muri shampiyona tuzabikora kandi rwose bano bakinnye nabagira icyizere pe dutsinzwe kubera ubw'umwako umutoza yakoze amakosa akuramo Christian ariko ubwo yashakaga iki yashakaga kwataka byanze rero nta kundi niko Tuyisenge Jean Damascene njye nkaba ndumureyo mu maraso no ku mutima njyewe navuye mu majyepfo nje gufana Rayon Sports njye nta mukino n'umwe wa Rayon Sports nyandata ariko narebye umukino dukina ni umukino wo mu bitabo umeze neza umukino wakuze bitatu ubu ni ubwa gatatu mukubisi nivuga ngo ndamwiraraguye inshuro eshatu naho APR ifite abakinnyi bari hasi cyane ugereranyije ku mwanya n'abakinnyi ba Rayon Sports nayirushije takitike ubonye ko mu gice cya mbere byabaye nk'ibyakiriburo gato ariko mu cya kabiri maze gusoma umukino neza umutoza atsinze undi hano ni takitike nta kindi za plasoma ku mwanya ku wundi umukinnyi wanejeje cyane Ogela Luvumbu Yusefu bose bari hejuru cyane ariko ndagira ngo ntange ubutumwa cyane kuri Kenisi ndagira ngo mwereke ko kwa gatandatu ngira ngo nawe yabyiboneye ko mu kibuga ibintu byose bisobanutse tuzamuha amafaranga ariko amanota tuzayatwara si ukuba bitsinzwe nta kibazo cyane birimo nta kintu kirenze twebwe twakinnye Rayon Sports ni amahirwe yageze nashimiye abafana ba APR cyane bitabiriye ngashima ubuyobozi ikitwa neza cyane tuzabikora nta kibazo ubwira mvura umutoza wacu bamwirukane match ebyiri zose kuri mukura kuri siporo aduteza abakera nta kintu yagezeho bamwirukane ngenda bivuze rucagu gikundiro twanyaguza imbere y'izamu umutoza atsinze undi wabibonye namwe ni ku munota wa gatanu nyine yarangije gufungura amazamu ku gitego cyiza cya Charles Bale niba nayo ibintu uwo bita Ojoa Ngojera yerekanye mu minota ya nyuma bisa ngo mubonye ko Rayon Sports ifite imyitozo kandi dufite abakinnyi ari ababanzamo n'abasimbura ni ukuvuga ngo APR yakongera ikagaruka neza n'ejo bundi nzakongera tukayikubita yaryoheye APR yaryohereje Mana ushimwe Mana uhimbazwe naryoheye uyu mugeni rwose ndaguhe kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu Rucagu ndaguhaye madamu Yamengo uko siwagira abantu nivanje na gatifu ndashimira abayobozi b'igihugu ndashimira Damascene Imana ntabwo tuzize kubabara perezida yavuze ngo maguyi bazivemo eto baramufunze warutabura ntakijya mu buruzi icya gatatu ndashimira Imana ifite igihugu cyacu umutekano amahoro ibyishimo njye mfite imyaka 45 njye navuye mu ntama mfana Rayon Sports aba ni abana bari ejo ndashima abayobozi b'igihugu niyo mpamvu bavandimwe wowe uzi muri kaminuza
niyo mpamvu nego kwishima tsinda ya pebiri kabiri kubwa Jimmy Gatete na ba Jimmy Mulisa kenisi yumve ko tumutangarije ko twebwe abareyo tugomba kuzamukubita ibitego bine kuwa gatanu saa moya hano kuri peri je ukuntu mbona aperi aperi yashenye neza ariko perezida wa aperi ni mushya n'umutoza ni mushya ikintu gihari ni uko we umutoza ntabwo bamusobanure dore ibyo ari cyo abantu batangira kubuhemba umutoza wenda nanjye simushyigikije kugira ngo nimba watsinzwe ukajya gusimuza ku batanu mirongo irindwi nabyo ntabwo ari ubunyamwuga abakinnyi bahari Shayibubu ni mwiza ariko Shayibubu ntabwo azakina arimo akina ikibuga cyose kandi mu rwanda tuzi ko umukinnyi uvuye hanze ari umunyamahanga baba bashaje please natubabarire amuhe umwanya ukinaho buri mukinnyi wese kandi najya gukina na reyo ajya amenya ngo ni reyo ni debi yo mu rwanda ikindi navuga abafana ba peri twakwiheba inshuro twatsinze rero nizo nyinshi ibikombe dufite ni byinshi ariko dukeneye kugera kure harutangara just APR yaguze abakinnyi nyine of course nk'abo gaso gishobora kugura tuzakina abakinnyi yaguze ni nk'abo kenisi yaguze abanyamahanga ba APR ifite ni nk'aba flash ya kera yagiraga